Ibi byiza abakurikiye Ubukungu Talks. Tugiye gutangira episode y'ibiganiro. Nta kindi turi burebe. Afurika ivugwa ko ari umugabane ukize byo mu butaka, n'abavuga babisobanura neza cyane. Ariko hari ibihugu bindi nabyo twari tumeze kimwe mu myaka irenga hafi 60 ishize. Ariko ubu ngubu iyo urebye ibintu bamaze gukora, nta nubwo dufite n'umwanya wo kuvuga, usibye kuvuga ngo "wow". Ibyo bihugu biri muri Aziya byinshi. Twari dukennye kimwe bimwe, ubu ngubu aho bigeze ntabwo ari aho kugira, ari aho kuganira gusa, bigeze n'ahantu natwe ubwacu tumara umwanya tubifata. Ni ikimenyimenyi u Rwanda biciye muri RDB, hari kampani yo muri Malaysia bahaye arinzi cyangwa se bahaye akazi kugira ngo barebe yuko natwe badufasha kwipositiona, kuko babashije kubikora mu gihugu cyabo. Muri Aziya hari ibihugu bizwi nka Asian Tigers. Tugiye kubitembera, tubitembere turebe bakoze iki twe tutakoze, cyangwa se ni iki cyabaye cyatumye twembi dutandukana. Hanyuma nyuma tuzaza turebe muri Afurika, ese kubera iki twasigaranye ibihugu bike byakize, nubwo amakuru menshi yagiye avuga yuko dukize mu butaka, n'ubu ngubu tukibiririmba nk'aho byo ubwabyo byahita bidufata bikatugira abakire bakaze cyane. Tuzahera ku Bushinwa, hanyuma dukurikizeho Taiwan. Ibyo bintu bibiri, impamvu tuzabijyana nk'ibihugu bibiri tubivuga bitandukanye, ni uko ni ibihugu, ni igihugu kimwe nk'uko Bushinwa bubyemeza, bufite Taiwan, Macau na Hong Kong. Ariko iyo urebye muri pratique, byombi byaciye inzira zitandukanye. Ni Taiwan ifite signature yakuye ku burengerazuba, ni Ubushinwa bufite signature bwiyandikiye, ariko bukomeye ku mahame menshi cyane ava mu gikomunisiti. Tuzahita dutambikaho gato, kubera ko ibyo bihugu bibiri iyo ubirangije uhita winjira ku kindi kintu cya kabiri. Nyuma y'intambara ya gisivile y'Abashinwa bamaze kwirukana Abayapani, hagiyeho n'indi ntambara nanone ya Korea, nayo ifite icyo yasobanuye. Nyuma hazahita hajyaho ikindi gihugu nacyo gifite aho gihuriye na Amerika nka Vietnam. Muraza no kumenya Amerika kubera iki muri iterambere ry'ibyo bihugu byo muri Aziya, kubera iki Amerika igumye igenda igaruka bigarukamo. Iyo Korea nayo nta yindi turi kuvuga usibye iy'epfo, kuko iya ruguru amakuru azwi ni make cyane, ibintu bizwi yo ni bike cyane, ndetse n'ibihano bagiye bafatirwa bituma nta makuru menshi tugira. Hanyuma tugahita twegera hirya, tuvuye kuri iyo Korea ukajya hino noneho gato dusimbukire muri Singapore. Ibihugu byinshi bya Afurika biba byifuza kumera nkayo. Aya ni amakuru afite byinshi asobanuye, ariko hari ibyo dushaka gukuramo nk'amasomo bishobora kuba bifite icyo bisobanuye ku bukungu bwa Afurika nonaha n'ejo hazaza, nibaramuka bahisemo yuko umurongo ari ukuzakira. Ibi turabifashwamo nawe ureba bino biganiro, usharinga n'abandi, ku buryo nibiza nawe uzabashe kuba waheragaho ubona aya makuru. Tuzajyamo mu ngeri zose, yaba mu mibereho, yaba ndetse politike zabyo, twinjiremo muri economy zabyo cyangwa se ubukungu bwabyo, hanyuma tubashe guca imirongo mu ncamake izadufasha kuzagenda twumva ibindi biganiro. Nituramuka tuvuze kuri buri gihugu, umuntu ajye ahita agarura ishusho, hanyuma anamenye biri gupfira he, kuko aya niyo makuru menshi abenshi tuzabasha kubona. Tuzagera noneho tujya twinjizamo uburengerazuba, nibwo muzasobanukirwa iyi ntambara y'ubucuruzi ihari nuko byatangiye. Duhure rero.